Papa Sava. Mama Sava, where are we? Yes, yes. Papa Sava. Ndi umugore ukunda, ndi umugore wahaze, ndi umugore wahararutswe, ndi umugore cy'imbere yawe. Ariko se wahararutswe ubundi warampara. Ubu umuntu muherukana Samo yaza mu gitondo. Nuko uza umukora imbagara nta no guhumbuye. Ahubwo se urankora imbagara zo wazinkoze. Ahubwo ubwo uramvuga imbagara. I'm going to go to the house. Cyakoze Imana ibintu byose bintera kwicuza pasava bintera kwicuza bintera kwibuka Jean Paul bintera kwibuka Jean Paul ukuntu yanyitaga Imana nyagasani cyakoze bituma mukumbura n'ubuzima bwanjye nkumva burahagaze Jean Paul yanyitagaho Jean Paul yamamagara gutuzina twiza Jean Paul yampamagaraga kuri telefone buri kanya. Jean Paul yampaga icyo nshatse cyose ariko wowe wajya. Naba saturutse hariya ku muryangaje. Yarampamagaraga Sheri yakumva nitabye. Akahita amanura to akavuga akajwi keza gatuje. Sweetheart, honey, mon bebe, hakunukuza. Mama Sava, wiriwe. Jean Paul yarampoberaga akampobera nkabyumva urumva yaba kimbona akahita afata ku matama yanjye akankubita bizu centrale we urumva akansoma nanjye nyine nkahita niyumvamo ko nkunzwe Jean Paul ari umugabo yarazi gutanga kya kweri Nawe se yatinze no kumpamagara yazaga apfukamya nsaba imbabazi Sheri sorry atinze kuguhamagara mbabarira nyine ukumva ko byamuhangayikishije kuba atamvugishije Jean Paul ndamukumbuye cyakoze Jean Paul yaraza ubwenge Jean Paul ari umugabo w'igihagararo none arifataga kanterura yarifataga kanzengurutse ahantu hose Jean Paul we yewe umva Jean Paul yaniraga kanzengurutsa. Aho se ubundi uranterura wowe uribashije urishoboye kuyahuri. Jean Paul yari umusore w'ibituza. Yari umusore muremure. Yari umusore. Mana yavugaga amagambo meza. Jean Paul yarazi baba mana Jean Paul. Ntabwo nari kukubona Jean Paul. Wari utandukanye n'abantu bose. Undi niwe wari Jean Paul wanjye ariko ibaza umuntu gufata akakuganiriza isaha yose utararambirwa kumwumva akakwitaho ukabibona akakwitayo wihindukuza wihura Jean Paul ndagukumbuye Imana umutima
mutima wanjye uragukumbuye pe. Muze guaha yo muhane habure mutumutumu se papa sawa mugure ninyuma ninyama ndumva nkumbuye umufa urabona ko no njugunyira amafaranga se koze utandukanye n'abantu bose namenye pe utandukanye n'abantu bose namenye unyibukije none witwaga Jean Claude Jean-Claude ntago ashoboraga kumpa ubufaranga gutya nta nubwo ashoboraga kumbwira ngo njye guhaha inyanya ngo haha intoryi z'ijana ngo haha ubukaroti ibitunguru bya Senkane ntago ari Jean-Claude wanjye Jean-Claude ari umugabo wihagazeho uri ubufaranga 2023 ngo nguhahire inyama ariko narumva pasava uzige gutanga ke urumva uziguka abagabo bubaka ntagaruko Jean Claude nta nubwo yarindiraga ko njya mu isoko ntago yabishakaga Jean Claude yafataga imodoka akajya ahantu bita muri supermarket ushobora kuba butanahaze urumva agakora ibintu bita shopping agahaha ikarito ya sauce tomate ikarito ya mata agahaha ikijerekani cy'amavuta umufuka w'umuceri agahaha ibiro 10 by'inyama tugashyira muri frigo agaha ibintu byose akabihaha noneho kubizana mu modoka nta nubwo ashakaga ko ngiye mbikoraho najyaga no kwikora kambwe ngo no shiri ntabwo uzajya birwa mu mvune zo guteka no kugira gutenguza unaterura ibintu iyi ni izi ni inshingano zanjye urahura hanje ubunyi ufaranga ngo ngiye guhaha ku isoko ntunashimiye ibyo naguhaye nkubwire ngo wakoze mugore mwiza guteka ahubwo uri gusiga kandi ntagaruka abagabo bubaka urumva Jean Claude yikuriraga ibiryo mu modoka akazana stock yabaga ifuha frigo yuzuye rimwe na rimwe ibiryo twaranabitangaga kubera ukuntu byabaga ari byinshi igihumbi bibiri bitatu ibihumbi icumi ngo ninjye kugura inyama ngo ubwo butunguru bw'ijana ngo ubwo ya ntago ari ubwo abandi bagabo bazi kubaka wowe uri aho gusa nkungura hasi ubundi ibyo bintu byo mu modo umusaza wo mu modo abaho ese uzajya kwirekana iyihe myenda niyabibagiwe gukura niyo myenda uzajya kwerekana kukubona mu buntu bw'ubukabutura n'agakote kadashinga uri umuntu w'umugabo pasava wagiye wimenya ukamenya uwo uri we ukiga kuba umugabo nk'abandi bagabo ni ukukubona mu muhanda ese ubundi uri mu muhanda uganira iki n'abandi bagabo ubabwira iki sindakubona no mu gikoni uri kuntekera karete sindakubona wavuye nko guhaha nibura ngo nzanire akabaga hambaga urayize nibura ugenda nzanire hambaga nibura ugenda nzanire agapizza nibura ngurira utuntu twiza uraho gusa n'ibirayi n'ibishyimbo n'ibikintu bidashinga wazize kuba umugabo hunsi wakwambara iyo kabutura ukaba umugabo yewe cyakoze naherekeje abandi gushaka nako natoraguye ibyasigaye hanyuma se kuyajyanye ubwo ngiye kwiga kayi mwanyemerera nkababaza utubazo tubiri cyangwa dutatu tumbaza mbite bya Jean Paul aracyariho yaratabarutse arahari
yarashatse cyangwa ni ingaragu shabyiwe ntago arasha cyamugendekeye bite ntago arashakanye aracyari ingaragu abe wabo cyangwa ari ibana shanago merutse amakuru ye ntago nza amakuru we sinzi n'ahantu aba nta nimero nyigira nyine afite akazi cyangwa n'umushomeri ese ubundi aya makuru yose urashakira iki genda kubaza nawe nsubiza wese ko wavuze ncecetse nigeze nguca mu ijambo cyamubwira uti sinjaha kugusubiza mbisuba iki ntago nzi icyo akora ubu ariko ni ingaragu ni ingaragu ye Jean Claude bitebyiza basaba wibutsa Jean Claude Jean Claude n'ubu buri gihe mutekereje antera gahinda Sha Jean Claude atandukanye n'umugore cyakoze reka nkubwize ukuri umugore wananiwe Jean Claude nta n'undi mugabo yabona pe nta wundi mugabo yabona Jean Claude ari intangarugero Jean Claude ari intangarugero Jean Claude ari umusore wiyubaha Jean Claude aritondaga ibaze ko akiri umusore ingo zatandukanaga akaba ari buzunga nta muntu n'umwe utaramugishaga inama Jean Claude sinakwagira ko Jean Claude ari we wigishaga utwana twose two muri quartier ababyeyi batamwishyura Jean Claude noneho ikintu cyanteraga agahinda na n'ubu kikintera agahinda ni uko umugore yarananiwe Jean Claude nahise mbona yuko nta n'ikidashoboka ko Jean Claude umugore wamunaniye none ukuntu atanavuga papa asaba uzi ukuntu abakobwa bamukundaga uzi abakobwa birirwagayo n'abagore njyewe nawe twamenyanye n'itonda uzi abakobwa nakubitiye kwa Jean Claude sha Jean Claude ubundi Jean Claude yari umunyangeso nziza Jean Claude yari wa musore uhagarara ariko abona ko yiyubashye nyuma yo kudevorusa se nta wundi mugore yashatse reka Jean Claude nta wundi mugore yashatse ntawe pe ntawe nta wundi yanashaka buriki Jean Claude wapi ubu ni single father aribana aracumbitse se cyangwa inzu niyo yari yarubatse bari bafite inzu abana n'umugore ako sinzi uwagiye ngo ndi yasigaye mu nzu simbizi nyine ntabwo nabikurikiranye gusa ariko buriya yasize umugore mu nzu buriya Jean Claude ashobora kuba uyibana arikodeshereje kuko yanga stress mu buzima bwe yanga akavuyo yanga n'umuntu umubwira nabi yanga n'umuntu umutuka cyangwa ngo mbese ni wa muntu w'intungane ariko waramukundaga ku buryo umubona ukumva umutima ukuvuyemo basava Jean Claude naramukundaga pe waramurotaga ku buryo ushikagurika se ntabyo gushikagurika nawe gusa wumve ngo naramukundaga mwese kuki abo bombi batagushatse Nshatse bari bafite abandi bagomba gushaka se byari ngombwa ko ninjye bashaka nyine ubwo nta mahitamo yabo cyangwa niko imana neza uri kubavuga hano uvuga iki igihe wahereye urogotwa uravuga iki Jean Claude
Jean-Claude, Jean-Claude wawe. Uri nyina. Mupfaniki. Ako dudune mu ururimi rwanyu nta nubwo rugira discipline ngo umve umuntu uri kubwira. Jean Paul, harya ngo Jean Paul ngagira gate. Waruze guhanene. Wagoberaga gusoma santarari nini. Guterura ndishoboye ese ubona uba umvura umuntu ukeneye ko baguterura nge se ubona ariko narumeye koko yego tandaga caga tanzira yego igumira ha muntu papa savukura nk'ikijumba cyangwa nk'amateke ugane kuzimu urwego rura bakurire basoroma avoka mama ye ko batagushatsera urwo rukundo rwose rerega ubwo ufite imyato z'abakobwa n'abakubitiye ninde se ubundi bwari kugushaka ubundi menya ko wakundaga batagukunda empoetre uwo mukobwa wirwa rwana se ninde ugukeneye cyokora wenda ari kugushaka ukagira ara ku irembo nk'umusekirite haryamanye n'umugore we mu nzu kurumva ibintu uhita manzuye uraho ngaho watatse Jean Claude ninde se wari ukeneye inkotsa cyangwa wenda bari kugushaka nk'ikibiribiri cy'imvura y'isi njye mvugira aho ngaho ntago njya n'iyiminwa none reka mubwize ukuri ndumva bose bagihari umwe ni umudivorce undi ntarashaka ndagiye ningaruka nsange wazinze ibintu byawe wasanze umwe muri abo ngaho ese ko numva bikuraho akaje kandi nende kukwigisha uko batanga ke umwarimu ara mama maître professeur Carifié dore teacher arewe kay ni kuriya uzi inspection iraje kubajije ibidanago ikubaza Kaida Peri kubaza amanota y'abana yigiye ubonye munsi ya 0 ku ijana. Mon kumbwi. Papa Savo.